Bamuza baza abantu bose bakaza bakagenda. Bakogwe sa nimukajye mundeba ngo munsuzugure njyewe raba. None ko mwavye mu nzira ja? Mwanangirigeze ntabwo kano kanya ndi kwiyumvisha abantu hano bari mu nzira. Ko cyangwa najyaga hano cyangwa najyaga hano noneho nzi bakabagira Imana. Ndabuze Mana we, buze koko Suzana ndamubona gute kugira ngo anyobore noneho mwakagira Imana. Imana data kubura inzira ku manywa. Zabake ziramo zimu. Awaza kuramyiza ziranze data Izi nzoga rero nazo ja wa nzoga we wandekuye nkigendera niba ari wowe wamfashe nazo. Nazabaniza abantu bose bakaza bakananirana nawe ruhangane warananiranye pe. Inzira baza baza abaza kandabeza. Hadi. Umaye nka data inzira ko nayibozemo kagira Imana none. Araho mama, amakuru yanyu voka nangahe? Aka ni ijana ryonyine. Ntabwo imwe ari 10? Oya. Yumvisha wowe numve ko imeze neza. Ziraryoshye cyane. Ariko mwari mumeze neza? Tumeze neza. Aka gasoko nta kibazo, kameze neza? Nta kibazo. Ndi kubona abakiriya. Biri kugenda. Voka ko ndi kumva zibishyira. Ziraryoshye cyane. Kuko nanjye mba naturiyeho. Ziraryoshye. Nazumvise. Nyumvisha no kuri iyi y'umutuku. Nayo iraryoshye ni nk'iyo ngiyo. Voka ncuruza zose ziba ziryoshye. Ziba ku kihe giti? Mba naziranguye ariko ndabanza nkazumva nanjye. Wazumvise ejo? Ariko iki giti ni icyahera. Igicucu. Byose binsuzugura bingira nk'iriwere n'ikiwerewere. Yewe kandi mfite ubwenge. Ntabwo naba mfite ubwenge bujya kumenya ngo nyoberwe ubwenge bw'abantu. Uhanyura ahantu hawe. Nayobera. Kuzirya nkumva zirabishye. Ariko kuba iminota irimo kugenda yiyongera, kumva ziryoshye. Rero ngewe nkunda avoka. Nanjye niko nabyumvaga. Rero njya kuzirangura ndakubona rwose zakuryoheye. Nagiye zigura angahe? Imwe ni 100? Ni 100 ryonyine cyane, nugura na nyinshi ndakubona. Kubera iri hehe? Nyabubonye nibubikureho, nta kibazo. Ko n'iki gishishwa umuntu yakirya? Nanjye niko bijya bingendekera. Nari mfite inzara kubwira yananiye. Reka nzitware, zinazitwara, ndatwara sha. Ariko imyembe? Imyembe rero iyi yose ubona irunze aha ngaha ni 100 ryonyine. Ni 100 ryonyine? Ryonyine cyane. Ntabwo ari 50? Oya. Hano ko mfite 50? Ni 100, urumva ntabwo ndi guhera. Uretse numve ko zimaze, ariko uyu mwembe... Ufite amazi menshi cyane. Nari mfite inzara, ariko ngeze hano rwose. Wageze iwanjye rero inzara irashira. Ayayayayayay, ariko wa mumama we, ko ibintu biryoshye! Byose rwose biba biryoshye. Nawe ndabona ariko umeze neza. Meze neza cyane. Reba, umuntu iyo acuruza ibintu byiza nawe aba ameze neza. Najya mu rugo ni hehe? Mu rugo se ni kuri uriya musozi. Kuri uriya musozi bawita ngo iki? Uriya musozi bawita... Ariko Mana yanjye, inzoga nazo ni iki? Aho kubanza koko ni ikiyobyabwenge koko. Mana yanjye, ubwo buze umuhanda ndawukura he koko? Nawe zikaba zita ibiyobyabwenge, ni ukuri kw'Imana. Ni data uzi inzira, noneho ndamenya ndi kwerekeza kubanza nari kumwe. Umuzi wanjye ari hano bwaritse gusa ndabona umuhanda gute? Ye, n'uyu nguyu wagira ngo ni nijoro. Mbega umwembe wewe! Kumva umutobe urimo. Sha, ufite amazi. Cyane cyane rwose. Uraryoshye cyane. Nanjye iyo ngiye kuyirangura ndabanza nkayumva kugira ngo abakiriya baze Ntajya wambwiye angahe? Nakubwiye 100 ryonyine. Umugabo wawe se nawe akunda imyembe? Umugabo wanjye se nawe arayikunda, ndabona mushobora kuba mumeze kimwe. Najya mutuye mu majyaruguru? Iyo ngiyo hejuru ku musozi. Sha, ndabitwarana n'iry'ibuto. Tugupfunyikira se? Oya, nawe kumpfunyikira. Eh. Ubu ndaguha angahe voka n'iyi myembe? Kugira ngo se ndahenda? Ntabwo uhenda. Ni 500 yonyine rwose. Eh. Ah, niyo ubishatse turagutwaza. 500. Eh. Ziraryoshye pe, ari umwembe n'izi voka. Byose biba biryoshye. Siko umuntu yakwirya. Cyane rwose. Rajya nakwishyuye? Ntabwo uranyishyura. Reka nkwishyure. Wari ubyibagiwe kubera kuryoherwa. Bajya bakwita nde? Banyita Uwimana. Ngewe banyita Zakayo. Zakayo wo mu gitabo uramuzi, wo muri Bibiliya? Ndamwumva iyo nagiye gusenga. Ngewe ndi Zakayo, igihe cyose nzazira, aya mafaranga ko ari gutinda kuvamo, igihe nzazira uzaza ufata neza. Ahubwo uzandangira abandi bakiriya, wumvishe ko ncuruza ibintu biryoshye cyane. Reka, rimwe. Yego. Abaye angahe? Abaye 100. Kabiri. Abaye 200. Gatatu. Abaye 300. Kane. Abaye 400, haraburaho Ntugera. 100. Oya, haraburaho 100, twavuganye Iri ni 500. irya moto ariko. Oya. Gatanu. Yego, urakoze cyane. Sawa, murakoze cyane. Urakoze, ujye ndangira abandi bakiriya. N'ubutaha tuzahura. Nanjye nzagucuruza, nzaba mfite ibindi byiza birenze n'ibyo ngibyo. Nanjye nzaza nkurangira abakiriya baze bagure. Nta kibazo. Barangire kwa uri mukunda abana. Nitwa Uwimana. W'Imana. Ucuruza ibintu by'imbuto, imyembe n'avoka. Sawa, murakoze, mugire umunsi mwiza. Urakoze cyane kuduhahira. Mama, nari nibagiwe no kukubaza aka kantu ucururizaho, izi voka n'imyembe wabitangije angahe? Kubera ubushobozi bukeya rero, njya gutangira natangire kuri 3, ngenda nzamuka, ubu ngeze nko ku 5000. Ubwo nicyo ni kubwa bushobozi bwanjye maze kugeraho, ni nk'5000, nibwo bushobozi maze kugeraho nyine. Urumva ndi kugenda nzamukaho gake gake gake. Ubutaha ningaruka, bitewe n'uburyo wamfashe neza, nzaguha 5000, bizaba 10,000. Yo, urakoze cyane rwose. Ndishimye. Yego, murakoze. Ubwo turabategereje, tube tubashimiye mu gihe mutaragaruka. Ngaho mama. Yego. Bye. Ngaho urakoze. Sawa, turi kumwe. Turabategereje. Yego. N'inzira ya rubanza noneho yifunze kure. Inzoga koko ni ibiyobyabwenge pe. Amanyana yataye inzira. Izi voka z'uyu mugore ziraryoshye, iyi myembe imeze neza cyane, umuntu yarya n'ibi bishishwa. Niko sha, ndagufashe, wari warancitse none ndakubonye sha, n'amafaranga yanjye wameranye ni kwa kigogi ruhongo. Ngwino hano duhure n'amafaranga wameranye sha, zamuka hano duhure sha, cyangwa reka amanuke reba ukuntu yasinze yaborewe. Ay. Sha, urancikira hehe? Ndagufashe. 5000 naguhaye wayakoresheje iki? Urayama? Ibisi wowe urinze. Wasinze, ubu ndakwiboneye, urampereza amafaranga yawe. None se yari ayo kugira gute? Kandi nawe uko dore ni uku nguko abantu barenganya abantu. Mfite inama yanjye nari ngiye kwimisha, amafaranga yanjye ndayaguhereza, nemera kuyaka mu kibina, ngezaho ikibazo, none narayaguhaye urayampa. None wowe iyo uyimye azi iyo nama wanyana y'imbwa. Inama se ngewe ndi inama k'umuntu? Umuntu yimye inama ntagisinziwe. Ngewe amafaranga yanjye urayampa, nutayampa ndagukura mu ijosi. Itonde, itonde, hano ngewe ndi muri Repubulika ya Rwanda, urumva neza? Ntukajye ubona ngewe nta nubwo nabashije kugusobanukirwa. Ubundi se witwa nde? Ariko ngewe nitwa Zakayo, Zakayo. Ambanze nkurebe neza we. Ruhongo umwana. Wowe ni Umva. ukuvuga ngo uri mwe ni wowe mwene Buzubugo? Ngewe Zakayo, abana banjye baraburaye barabwirirwa, inama yanjye ntabwo iri kwimya, amafaranga nari nayatse mu kibina. Reka basi. Reka nze nkuzomye, hanyuma wazumbabare. None mbuze ndayagura yenda ko yaranayahaye Suzana. Si umugore wawe? None se niba ari umugore wanjye nyine nari kwiye ko wanjye nayibwe we. None ukaba wabonye amafaranga yo kunywa inzoga, dore wasinze, dore wabaye nk'ikiwera we. None ibyo birakureba? Bitandeba. Urayama, urayama, ntabwo urancika. Ni ukuvuga ngo nyine mu rugo n'aya mafaranga nanywereye nuza Suzana nagize ndakubwira kwa wanjye Jojo, wenda nkakubwira nyine wowe wenda nazagira gutya nkayaguha, kuko ntabyo sinaba mfite. Umurima w'ibishyimbo nasaruye imifuka 3. Ndakwereka ko intama zambarwa. Iyo mifuka y'ibishyimbo wasaruye ni mu rugo rwawe, urugo rwawe rwitezaga imbere. None ngewe urwanjye ruri gutera inyuma kubera ku mafaranga yanjye mba nejeje bingana iki? Hajya wambwiye ngo nangahe? 5000 n'ayabo. 5. Reba ukuntu kiri kwigira nk'ikiwerawera, nk'igicucu. Umugabo w'igicucu anywa inzoga ya masaha agasinda. Hari ikofi yanjye wabonye? Ikofi yawe se wayima? Ngewe ndakubikira, ubu wayitaye firiyo. Ko nagira imvunyi mfite, nagiraga ngo mpite nkwishura utazagira ngo narakenye. Ariko ni akaga rwose wiki. Utazagira ngo wagiye narakenye. Ntabwo ngenda umukene nkawe mwana. Ujya no gufata imbuto zanjye nshyiriye umugore wanjye. Izi mbuto naziguze kugira ngo nzihereze umugore, si ukuntu zinaryoshye. Kigira ndagusa urawishyura uno mwembe, urawishyura. None hari ubwo ndi kongera ideni? Ariko siko nakufata mu mashati, siko nakwereka ubu. Wabe mwana. Oya, siko nakwereka. None urayama cyangwa ntabwo urayama? Amafaranga yanjye urayama? Uri kumbaza? Oya, mbwira mwereke ko intama zambarwa. Amafaranga yanjye urayama cyangwa ntabwo urayama? Nyine ndi kukubaza nta kofi yanjye wamboneye. Ikofe yawe se turabikana? Ariko mana yanjye we. Wagiye kwibaza umugore wawe Suzana. Nta nubwo ndi kukumenya. None se ubundi none uri kigingiza? Ubuse ndakwibwira inshuro zingahe? Ngewe ndi Zakayo. Nimboniza ntufite nagusomya. Ibi bintu se ni ibiki? Ibi bintu ni ibiki biruta amafaranga yanjye? Waje unakira nguhereze amafaranga 5000. Si umusasa. None kandi intama yanjye ikeneye kwimya. Yarinze, none biragenda gute? Ubwo urayanze? Nayanze? Ngewe icyo nshaka ni amafaranga, cyangwa nutayampa ndaguhamagariza abashinzwe umutekano. Gusa urambwira iki? Wamusinze, amafaranga yanjye urayampa cyangwa ntabwo uyampa? 5000. Nyine nuko ndamenya icyo uri ku none se nanjyewe nakubwiye nisa na Suzana. Suzana n'umugore wawe. Nyine none niba ibura ise mana yanjye, ariko nawe murangora pe. Oya, urayampa cyangwa ntuyampa? Ibintu ni bibiri. Nawe rero uransetereza wanyanaye ngo ni ukuri igicucu 0,0. Yewe ni igicucu ngufate mu ishingu? Yewe ni igicucu? Iyo naguhaye amafaranga none utangiye kunyita ni igicucu, ngewe ndaguheka amapyisi. Omaye inka data, omaye inka data, omaye inka data, omaye inka data. Urayishyura amafaranga. Ndayaguha, ndayaguha data. Oya, urayama, urayama. No, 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 no. Oya, data, oya, data, oya, data. Amafaranga yanjye.